Abantu ntibanyamwigendaho, kubona ugufasha nitombora. Ibyino si nk'iby'iwacu we. Namenye yuko i Kigali horo nta n'icyo waronka. Naraye amajoro hirya no hino biranga. Batsinda ngo mbona amaramuko ntabyo biranga. Hello mama, waramutse ute? Ko njyewe amaramuko yanze. Oh ma. Okay. Mani gira amaboko. Ngufashe nirutse. Ngufashe nirutse. Oya ngufashe nirutse. Mbabarira rwose. Umubabarira iki? Buri munsi bahoraga banuka. Ngo wese ngiye kuyuzuriza icyumweru rimwe muri kuza kuyinyukururamo. Ese boss ufite ibibazo. Nakubwe cyane boss. Wakubwe? Wari wakubwe? Iyi niyo wese buri munsi mu mudugudu wabonyemo kujya urasukanyamo. Ndani isoni ufite. Mese najya boss ahandi hose kwa inde. Erega ikibazo wanyu nta nubwo mujya muziki. Ariko buretse nkubaze. Icyo kibazo buri wese kandi wese usutsamo amazi. Buri wese uretse ndebe. Usutsamo amazi. Usutsamo amazi. Ushobora kwiruka iyindi. Oya ngwino. Ngwino ndebe nimba usutsamo amazi. Ngwino. Mbembere ngwino urebe ibintu nakoze. Ngwino urebe. Ngwino urebe ibintu nakoze. Ngwino birebe. Oya mukubite. Mukubite umuntu usutama amazi. Ariko rero bose usutama amazi. Nawe gira impuhwe nukomeza gukubita hano harabyutse inkoni. Mwarimu yankubise kera nkiga muri gardienne. Kwanza so mwarimu wakwigishije kujya uraza ukajya kunnya muri wese udasabye uburenganzira. Reba ikiboro usize muri. Ako bose narakaye. Ino wese nubwo nkeneyemo ubu ngubu nkeneyemo igitaro. Ntuzasubire n'ubundi. Urumva? Ubutaha ni ingaruka. Ujye ukingura ninjire. Sawa. Urujyo kingize. Nanjye nisheretse wa kiriya kintu nari kugishobora. Ibisambo n'ibikorwa mudagazwa. Dore umuntu nyigi. Niko ngwino ndebe. Ari kuva amaraso. Cyari kinyishe mwa. Nza kugifungisha. Ariko ndacyo. Oya rureke ruzagaruka. Nirugaruka vile tu vile. Nzabwira na Olivier abari hano. Ureko tutaza. Tuzahamagara na mama. Ndago babiye sa kugira baze kugaba. Ndi bagiye bari kwabira. Ndago babonye. Ndababonye. Ariko ndacyo tureka ibe nigende ndacyo reka nisubire mu. Okirambaye mwagende ujye kunshakira utwaravuga.